Amahoro bantu b'Imana, mugire ubuzima n'amahoro, mbifurije Noheli nziza, umwaka mushya muhire. Hari umuntu wansabye kubatangariza itangazo ryihutirwa, abantu babashije kureka ifunguro rya mu gitondo, ndakomeza mbivuga kubera ko nta kamaro ritumarira, ahubwo ryagiye ryangiza ubuzima bw'abantu benshi kuko barikoze bari bagamije ubucuruzi bwo kwicururiza amasereyale yabo, kwicururiza ibintu byitwa amasereyale biribwa mu gitondo kare kare cyane. Ibyo bintu byazanye byabagamo amasukari akabije, biragenda bimara abantu amadiyabete, indwara z'umutima, abantu bamererwa nabi, ubu abantu bari kubyishyura ubuzima bwabo. Nawe rero niba wifuza ubuzima, reka ifunguro rya mu gitondo, ntacyo uzaba, abagutera ubwoba rwose biyame, wowe urireke ubigerageze, ahasigaye wirebereho, nta wundi ubikubwiye, n'ibanga nkwibiye. Iyo waretse ifunguro rya mu gitondo ibindi bigenda neza. Ikindi kintu cya kabiri cyo kugerageza, gerageza amazi akonje, amazi akonje ku rugero kugeza kuri 3 hasi, ni amazi meza cyane afasha ubuzima. Tukiyoga muri interina ntabwo wajyaga ubyumva neza, ariko iyo ugeze ku myaka 40 kuzamura ugakaraba amazi akonje, ubuzima bumererwa neza ku buryo ari wowe uza kumbwira, ntabwo aba ari njye uba ukibivuze. Ngaho rero hari umuntu wabigerageje, ubu ari kunshimira umunsi ku munsi, ntabwo nabonye uburyo nabivuga muri aka kavidewo gatoya, ndabibabwiye mubyigerageze namwe muzambwire. Nawe naramubwiye ntabwo nkubwira byinshi ku mazi akonje, kuko uraza kumbwira byinshi, uraza kumbaza byinshi, ariko iyo wabigerageje ubigeraho. Ngaho rero twagiye, abantu mukunda kugerageza, abantu bakunze gushyira ubuzima bwabo no kubukoresha no kubuha gahunda, iyo bakarabye amazi akonje byose birakora, kandi birakora cyane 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 cyane. Ndabashimiye rero abantu baretse amafunguro ya mu gitondo, ndabashimiye abantu bari kubona ubuzima bwabo bugenda neza kubera ibyo mvugira aha ngaha, kandi koko niba mubishoboye mubiganirize n'abandi, bigere ku bantu bose bishoboka. Ibintu narabyifuje igihe kirekire kubera abantu nitaho ni abanyamahanga, kwita ku bantu iwacu ndabyikunze. Amahoro y'Imana.